mbifitiye n'ubushobozi. Donc mbona mu Rwanda hari urutonde rw'abavugabutumwa najyana Indera. Yego. Hari umugore mperutse kumva yishongora mu itangazamakuru bavuze ngo bajye bazana ibyemezo byo kubwiriza bira byo muri ADPR ngo nongo ngewe ngo mfite aho mvugira ngo urusengero ngo ndarufite. Uriya n'umwuka w'ubugare. Amakuru none. Yego. Bya gikristo. Wari wavuze ko hari itanduko hagati y'umunyamakuru w'umukristo n'umukristo w'umunyamakuru. Twa tumaze kureba none umunyamakuru w'umukristo. Yego. None turebe twari tumaze kureba ku munyamakuru w'umukristo. Umunyamakuru akaba umukristo. Notiye ko umukristo w'umunyamakuru yakagombye gukora gute? Indangagaciro ya ndi umukristo. Haleluya. Ikwiye kubanziriza ya ndi umunyamakuru. Kubona umupastor ahanganye n'undi kuri kamera bikaba harabona abonye bakina amafilimi, nge nayise amafilimi bikafata ama episode nka 30 yamvuzeho iki kuyiheca no ngo nge kumusubiza mu izina rya Yesu. Kuvuga kugiye kubaka inzu nziza, harabonja numva ngo tuzibaka ibitaro byitwa gutya ngo bari gushyamo n'amazina yabo ngo ukuntu bizaba byitwa, ngo tuzagura indege, ngo tuzagira amateleviziyo menshi ngo akomeye. Ubwo butumwa bwafashe icyo umuntu waraye usambanye ushaka kwihana. Ubundi si ikintu cyica ibintu by'abarokore cyane, nuko ibintu byose bijya mu mwuka. Hari ibibazo dukwiye kurwana nabyo mu mubiri kuko byakorewe mu mubiri ku buryo na leta igomba kwintervena na RIB. Ni wumva umuntu agenda yirahira ngo yagize ubukwe bwiza, ugiye utekereza kuri guest gardening. Duherereye Kicukiro ku muhanda ujya Burarirwa. Iyo uhagaze ku kabenzi uburebana n'icyapa cyacu kuri ako gahanda k'igitaka duri ku gipangu nimero ya 2. Twatsindiye isoko ryo gutanga service nziza kubijyanye no kwakira ubukwe n'ibindi birori bitandukanye. Reka nongeye ngushimire mukunzi wacu ku Isezerano TV. Nibyo giciro gikomeye cyane kuba wongeye kuza ukabana natwe ku Isezerano TV, kandi niba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe kugira ngo inyigisho cyangwa se ibiganiro nk'ibi ujye ubibona mu ba mbere. Kandi turagushimira kuba warakoze subscribe nawe. Nizera ko uko ikiganiro kigiyeho uhita wihutira kujya kukireba. Kuri kamera turi kumwe n'umupapa hano bikema makuru. Ntabwo ari umupapa. Ni umusore ushima Yesu. Kabisa. Ni umusiri basaza. Ni umusiri bateri. Umusore shaho ujya mu ijuru. Ahibwira abantu bakubonye bwa mbere. Njyewe nitwa Bikemu cyangwa se Bikorimana Emmanuel. Mba mu mujyi wa Kigali Remera. Ndi umuririmbyi nkaba n'umucuranzi, ariko nkora n'umwuga kandi w'itangazamakuru. Ngira umugisha wo kuganira n'umuntu ukora umwuga w'itangazamakuru, kandi ndizera ko akenshi ukora itangazamakuru rya gikristo kuko numva ari ryo nkuzimo. Ikigeretse kuri ibyo uri n'umukristo, nibyo igiciro gikomeye rero kuba ngiye kuganira nawe uyu munsi. Bikemu nk'umukristo kandi w'umunyamakuru, itangazamakuru rya gikristo muri iyi minsi uri kuribona gute? Itangazamakuru rya gikristo nshobora kurivugaho ibintu byinshi cyane. Icyambere nuko hari itandukaniro riri hagati y'umunyamakuru w'umukristo n'umukristo w'umunyamakuru. Ni ibintu bibiri. Iyo ndebye nk'umukristo wenda reka niyambura ishusho y'ubunyamakuru, nemeza ko hari amakosa akorwa n'abanyamakuru bavuga ko ari abanyamakuru b'abakristo, ariko mu biganiro, mu bikorwa, mu nkuru zikorwa n'abo banyamakuru ukabona nturi kubonamo Yesu bitiriwe ko ari we bakorera muri wa mwuga w'itangazamakuru. Ubwo ni kosa ry'abanyamakuru. Yego. Donc ahubwo Kristo bavuga ko ari abanyamakuru b'abakristo yababereye inzira ziza n'ikiraro cyo kwambukiraho kugira ngo bagere ku byo bifuza bo bwabo, bityo bagatuma Kristo kubakora, ariko Kristo akasanga nta nyunga bifitemo mu ibyo bintu kandi bamwitiriwe. Aho rero harimo urubanza, harimo n'ikibazo. Nje nka Bikemu nk'umunyamakuru mu Kristo, mu gihe nk'iki ndasa n'umuntu uri kwicuza. Ndemera ko hari amakosa nkoreshwa n'akazi nkora. Yego. Ndemera ko ari amakosa nkoreshwa n'akazi nkora. Ariko uranyemerera muri iki kiganiro
nubwo mfite amakosa nkoreshwa n'akazi nkora, ndaza kuvuga no kubatumirwa banjye. Reka tubanze turebe ku ruhare rw'umunyamakuru. Yego. Abatumirwa nabo turaza kubageraho. Ubundi umuntu uvuga ko ari umunyamakuru wa Gikristo yakagombye gukora itangazamakuru Yesu avuga yitiriwe afitemo inyungu. Umunyamakuru wa Gikristo ukurikiye kino kiganiro uyu munsi akore urutonde rw'inkuru yasohoye ari kugaburira, ari ibiryo yatekeye abana b'Imana bamukurikira, harimo indyo yuzuye. Ese aho niba ari kugaburira abantu ibiroha, hari ikibazo twagize Vode, duterwa kenshi n'ubukene. Paulo yajyaga avuga ngo ngambirira gukora ibyiza ariko ngashiduka ibi byantanze imbere. Natwe nuko ndavuga nk'umunyamakuru w'umukristo, ariko ugira n'ibyo yicuza, yakoze nabi mwaka kazi, nshobora no kuba nasabira imbabazi. Niba uri umunyamakuru wa Gikristo ukaba usohoye inkuru ituma abantu batazi Kristo batagira umwete n'ishyaka byo gukunda Kristo ngo bamuzeho, ahubwo ugatuma n'abari bamuriho Yesu ababihira kubera inkuru wakoze bakamuvaho, ufitanye urubanza n'ijuru. Buriya abanyamakuru batigeze biha amatitire bavuga ngo ibi bintu tubyise gospel, tubyise itangazamakuru rya Gikristo, bikorera inkuru zo gutwika gusa. Buriya nta kibazo kinini bafitanye n'Imana, nta rubanza bafite, kuko umuntu azabazwa ibyo yabonye n'ibyo yumvise. Kandi niba ari ikintu gitera umwaka, ni ugukora ibintu mu izina ry'Imana, Imana itaruzi inyungu yayo mu ibyo bintu uri gukora. Niyo mpamvu abapasiteri bazagibwaho umugayo mwinshi, bahagaze imbere y'abantu b'Imana bari kuvuga ngo babajyanye kuri Kristo, ariko bo batajyayo. Nta muntu wajyana undi yatajya. Icyo gihe aba ari gukoreshwa muri role y'icyapa, kuko icyapa gishobora kuyobora umugenzi agashyika iyo ajya ariko cyo kitimutse, cyangwa cya ego cyasigaye aho cyamuyoboreye. Nubwo icyo cyapa kigize umumaro wo kuyobora umuntu, ariko kuba icyapa cyayoboye umuntu agashyika aho yajyaga, nta mumaro n'umwe bifite ku cyapa, bifite umumaro ku mugenzi. Nicyo rero kigiye kuzambabaza hano, ukuntu mbona itangazamakuru rya Gikristo ririmo icyo kibazo. Dushobora gukora inkuru zigatwika, zigakundwa, zikarebwa, tukinjiza amadolari n'amayero, ariko iherezo ryacu rikazaba ribi. Kubera iki? Gukora umwuga w'itangazamakuru rya Gikristo wiyitirira Kristo utari we, bifatwa nk'ubwesikora imbere y'Imana. Ni nko gucuruza igihangano cy'abandi. Umunyamakuru uvuga ko ari umunyamakuru wa Gikristo akwiye kujya byuka asenga Imana, yibaza ati uyu munsi nkora akazi kawe gute? Iyo yashakaje kajya no mu butayu akamara iminsi birasenga atarya atanywa, abaza Imana ngo Mana, rega zino ni insengero. Abaza Imana ngo urifuza ko uyu munsi ntanga iyihe message, ntanga ubuhe butumwa? Hari akantu nashimye ADPR irutse gukoresha. ADPR yaravuze ngo umuntu uzajya uza kuri YouTube aturutse mu itorero ryacu agomba kujyaza asabye rekomandasiyo cyangwa se icyemezo cyangwa uburenganzira bumwemerera gukora ikiganiro cyiza mu izina rya ADPR cyangwa gutambutsa message ye. That is very important. Bose no mu izina rya ADPR ngira ngo uko babivuze no kugira ngo bamenye koko ko umuntu ibintu agiye kugaburira abantu ari ibintu bishyitse, nawe ashyitse, ko agiye gutanga ibintu bizima. Ntakiza ko ari cyo bashatse gukora, kandi cya kintu ni ikintu mu by'ukuri umuntu wese akwiye no kwishimira. Ahubwo umva nkubwire, n'abandi bakobwa bakwiye kubirebera. Umva nkubwire, umunyamakuru uvuga kuri wa Gikristo akwiye kwakira, tuve no muri ADPR, umunyamakuru wese uvuga ko ari wa Gikristo akwiye kujya ajya kuri kamera gukoresha umuntu ikiganiro abanje kumujyana in box bakaganira nk'iminota 10. Ni iki Imana igutumye ku bwoko bwayo? Abanyamakuru ba Gikristo bakwiye gusaba Imana ikabaha umwuka w'ubugenzuzi wo kumenya kurobanura amazi meza n'amazi y'ibiroha, ku buryo uje gutanga ikiganiro ku Isezerano TV, ku Iyobokamana TV, kuri Nkunda Gospel
n'ahandi n'ibindi binyamakuru bitandukanye bya gikristo. Shefu w'Isezerano TV akagushyira ku ruhande nk'umugenzi ujyana abantu mu ijuru, pasiteri online, akamenya ngo ni iki Imana igutumye kubwira abantu b'Imana, ukumva nimba ibiryo agiye kugabura cyangwa amazi agiye gutanga atari amazi y'ibiroha. Bino bintu bivugirwa kuri YouTube abantu baza bakubita, umenye ko mu itorero dufitemo abantu bakuze mu mwuka, dufitemo abari kuvuka, dufitemo n'abari medium, dufitemo n'abana mu mwuka. Ashobora gukubitana n'ijambo ribi kubera ko atigeze yicara ngo yigishwe, ntajya aramara mw'ibi bintu, aho kugira ngo akizwe, ahubwo yamara kumva ijambo ry'uwo muntu akicuza impamvu yakijijwe, akavuga ati nimba urugendo ndimo n'abarugezemo ari gutya bameze, icyiza nuko naguma uko narundi, kuko ahonje ndi kubona nta kintu bandusha. Kubw'impamvu z'umutekano wabo bana mu mwuka, abanyamakuru ba gikristo bitwa ba gikristo bagakwiye kuba bari for mu mwuka, mu myizerere, mu kwemera, ku buryo umuntu aza kuri kamera avuga Kristo wakumva ari kumubeshyera ugakupa, ukavuga ati no, hano ntabwo tukuzanye ngo wiyamamaze, ntitukuzanye ngo witake, ntitukuzanye ngo uvuge umuntu mugenzi wawe. Turi abanyamakuru ba gikristo, turashaka kuvuga Kristo twamenye, akaba ari uyoboraho abantu. Niba hari ikintu kiri kungora muri uku kwicuza kwanjye kw'amakosa wenda naba narakoreshejwe n'aka kazi, nimba hari ikintu kingora, ni ukumva cyangwa ni ukubona pasiteri muhamagara mu kiganiro akaza afite Bibiliya, ariko Bibiliya irimo ijambo ry'Imana, aho kugira ngo afate ijambo ry'Imana yigisha abantu b'Imana, agafata isaha ari kuvuga mugenzi we bafitanye ikibazo, kandi yari yaje mu kiganiro kivuga butumwa. Kuko ni ubundi umuntu wese ukandagiye ku kinyamakuru cya gikristo yarakuriye kugenzwa n'impamvu y'ubutumwa bwiza gusa. Yego, sibyo voda, yarakuriye kuza agenzwa n'impamvu y'ubutumwa bwiza cyangwa n'indi content. Mbega reka kwereka reference yabo ni yakabaye nabo bantu bagenzi babo bagiranye ibibazo, byibura reference y'umuntu uri kuri YouTube avuga Imana, basi yakabaye ba Paulo n'abansira biri muri Bibiliya. Ariko araba pastor njya mbona mutumira ukabona bari kubaza ku ruhande ibyanditswe batazi no gusoma ngo bamenye ahantu byanditse. Se nkubona umupastor agahamagara mugenzi ati wandangeye ijambo rimeze rivuga gutya na gutya. Aramerutse kubona rwose aza aje mu kiganiro ebana ati harya ahantu avuga ngo Yesu ararira nihe. Niba hari n'utavuga gutyo akavuga ngo harya ngo wambwenga ijambo ngo nakwifashisha ngo muri Bibiliya ngo rivuga gutya na gutya, kandi ngo ari kuri telefone ari guhamagara mugenzi we. C'est ça. Mu kanya wajya kumva ukuvuga ngo apotre Nyabagi, intumwa yose ko igira ubutumwa n'uwayitumye, abantu bita apotre bahamagawe n'abandi. Apotre agomba kuba yarahuye na missionnaire n'umuntu umuhaye ubutumwa. Intumwa za Yesu zamaze imyaka 3 zigishwa ijambo ry'Imana kugira ngo nabo bajye kwigisha abandi, ariko dufite abantu bari kuza bita ba apotre. Intumwa apotre bivuga intumwa, ariko se mwatumwe kuri bande n'indi abaye ubwo butumwa, umuntu akaba ntiyigeza nabatizwa. Wenda twavuze ko abavuga butumwa turi mu bagereho, reka turacyari tukiri kwitangaza, kuko jya wibuka ko mbere y'uko uba umunyamakuru wabanje kwitwa nde? Umukristo. Niba uri umukristo nta bintu ijuru rigusoneraho. Bibiliya ngo abamwemeye bose bakizera izina rye we yabaye ubasha n'ubushobozi bwo kwitirirwa izina rye no kwitwa abana b'Imana. So you are among those people, you are not separate ngo nuko nguri umunyamakuru. Umukristo w'umunyamakuru agomba kujya amenya gutandukanya inkuru za gikristo n'izitari za gikristo, kuko inkuru zose zica ku binyamakuru bya gikristo hano mu Rwanda inyinshi nta Yesu ubonamo, ubwo huzuyemo gutwika, gushaka views. Okay, umunyamakuru ntabwo arara ijoro adasinziriye yibaza ukuntu yakora inkuru ituma abantu 300 bihana. Ubwo arara ijoro adasinziriye atekereza kuri content ashobora gukora ikaribwa n'abantu 50 igatwika, atitaye kuri impact and revenue from that article. Ishyaka ryacu abantu twitwa ko dukora itangazamakuru rya gikristo twagakwiye kurara tunaririra Imana
mana nicyo ushaka ko tubwira itorero ryawe ridukurikira online? Urashaka ko tuvuga iki? Uwo ni umukristo w'umunyamakuru. Wenda usa nkaho ugeze ku buryo ayo makosa yakosoka. Tumaze kubona amakosa arimo, ariko wenda turaza kureba amakosa arimo. Ariko reka tuze kurebera hamwe ahana amakosa, icyateye amakosa. Ahubwo noneho reka tuve ku munyamakuru tuve noneho kuri babatumirwa bacu. Tubita abavuga butumwa. Ubwo mu bavuga butumwa harimo ba pasteur, abavuga ba apotre n'abande bose. Uruhare rwabo n'uruhe ko nawo wigeze kubakomoza? Umunyarwanda aravuze ngo ukomye urusyo ngaba kwiye gukoma n'ingasire cyangwa abakomye n'ingasire. Twemere ko umunyamakuru yakoze amakosa kubwinda n'igifu kugira ngo abone icyagaburira umugore we cyangwa abone uko ararariye. Yafashe Kristo amukoresha nk'igishoro. Donc yashoye Kristo mu rugamba Yesu atiteguye kurwana. Yego, ariko si we ufite ishyano gusa, umutumirwa nawe nimba utumiwe ahantu kubwiriza ku Isezerano TV bakakubwira ngo ngwino uvuge Yesu, ugaterura umuntu mugenzi wawe ukaza ku expressing ibibazo wagiranye n'abantu, ntabwo ari ahantu ho kwihimurira, hasi ahantu ho kuvugira ko bakwambuye. Ndavuga ku binyamakuru bya gikristo n'ibyo ndiho cyane. Hasi ahantu ho kuvugira ko wararanye n'umugore nabi. Ntabwo ari ahantu ho kuvugira ko umugabo yakunaniye. Ujya guhura n'umugabo wawe mwari babiri, none tunyebikemo utazi n'umugabo wamumenye, kandi sinzi niba n'ibyo uri kumuvuga hari byo. Ujya guhura n'uwo mugore uri kwita mubi kuri social media mwari babiri, mind your business. Mwahujwe n'Imana niko muvuga, mwasubiye ku Mana ikongera ikabunga. Ni abantu nibareke ku expressing ibibazo biri private muri public, kuko nta gisubizo bashobora kuhabona. Ariko urapotre urajuje kuri YouTube uri kwirirwa uvuga amazu meza wubatse n'ibibanza ugiye kubaka ngo n'amadege n'amateleviziyo ugiye gushinga. Zero. Kuvuga ko ugiye kubaka inzu nziza, harabonja numva ngo tuzibaka ibitaro byitwa gutya, ngo bari gushyiramo n'amazina yabo ngo ukuntu bizaba byitwa, ngo tuzagura indege, ngo tuzagira amateleviziyo menshi ngo akomeye. Ubwo butumwa bwafashe icyo umuntu waraye usambanye ushaka kwihana? Nukuri kw'Imana ntabwo kubuza aba successful mu buzima bitaranaba. Umeze nk'umuntu uri kurwana urugamba rutaratangira. Nonse bikemo wenda reka tugaruke gatoya. Watweretse ko abanyamakuru bakora amakosa, ugeze kubatumirwa. Uri no kubatumirwa. Ariko se ko noneho dusanze abatumirwa bacu nabo bafite amakosa ndetse menshi. Ese abanyamakuru nibo bakoresha abatumirwa amakosa, cyangwa ahubwo ayo makosa abatumirwa baza bayafite, umunyamakuru agahita agendera muri uwo murongo? Ni ku mpande zombi. Hari abanyamakuru bakora inkuru bateguye, kavuga ngo nkurikije iyi content ukuntu nshaka kwinzanira views, za views araratekerezaho navuze ndatumira pasiteri runaka, nintumira uyu mupasiteri nkamuza n'uyu nguyu Sarongo cyangwa n'undi wundi cyangwa ari we wese n'urugero, kuko mbona aribo bahitinga, aranzanira views. Ariko nk'umukristo w'umunyamakuru nta cyifuzo yigeze agira kivuga ngo nimpuza aba bantu basi hari umuntu baremera wari ugiye kuburara uraruriye, hari umuntu wari ugiye kwiyahura uza kumva ikiganiro cyanjye cy'uwo muntu watumiwe utaciyahuye kubw'ijambo ry'inkomezi n'ijambo ry'ihumure.
ku buryo kugira ngo asubizemo abantu imbaraga ahubwo batuma basubira n'inyuma bakajya gukora ibyaha. Ni ukuvuga ngo ibibazo biri habiri. Umunyamakuru ashobora kwentimida umutumirwa kuvuga ibintu atatekereje kuvuga bitewe n'icyo umunyamakuru ashaka gutuma inkuru ye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, umutumirwa ashobora kuza mu kiganiro agacarenjinga umunyamakuru kuko nimwe mu baha mikorofone, ukaba wari wizeye ko uwo muntu agiye kuvuga ijambo ry'Imana cyangwa content gospelike nziza iyo ariyo yose, ariko we yagera mu kiganiro akabihindura kugira ngo atume ijambo icyo ashaka kurituma, ariko ijambo ntige gukora icyo Kristo yaritumye. Abantu bafashe ijambo ry'Imana bararigoreka. Ntitugituma Bibiliya gukora icyo yatumwe ku bantu b'Imana, ahubwo dusigaye dutuma Bibiliya kugira ngo idukorere icyo twe dushaka kwituzanira, tugahimba n'imirongo n'ibyanditswe bicuritse kugira ngo tubibyaze umusaruro icyo dushaka ariko Bibiliya idashaka cyangwa yatumwe ku bantu b'Imana. Njyewe reka nkubwire, ndababaye mbifitiye n'ubushobozi, donc mbona mu Rwanda hari urutonde rw'abavugabutumwa najyana Indera. Yego. Okay, wenda ugeze aho ngaho nicyo ngiye kukubaza. Nabona ikibazo ubona abavugabutumwa, wenda abanyamakuru twumvisha amakosa yabo n'uburyo bayakosora, babituwe ko bakwiye gusenga Imana ikabahishurira icyo bakwiye gutangaza mu by'ukuri. Ariko turebe ivugabutumwa ryacu, turebe ku ruhande rw'abavugabutumwa kuko nabo bafite watweretse amakosa arimo, ariko dushaka kugira ngo turebe amakosa abavugabutumwa bafite n'icyo tukwiye kubakorera. Nuvuga ngo utwereke ese hari ibyiciro by'abavugabutumwa bafite ibibazo bimeze gutya, ni abahe, ni ibihe bibazo bafite, ese dukwiye kubakorera iki? Cya mbere, abavugabutumwa benshi bo kuri YouTube ntibabana neza n'amatorero bakomokamo. Niba batabanye neza n'amatorero, Imana yo babanye neza, cyaba ari ikibazo. Abavugabutumwa bo kuri YouTube bameze nk'abantu ari akazi bavumbuye kandi ko kwigenga, ku buryo pasiteri no mu rusengero yamwimye mikoro avuga ati no, mfite 3,000 binkurikira. Hari umugore mperutse kumva yishongora mu itangazamakuru bavuze ngo bajye bazana ibyemezo byo kubwiriza biriya byo muri ADPR, ngo no, ngo njyewe ngo mfite aho mvugira ngo urusengero ngo ndarufite. Uriya ni umwuka w'ubugare. Iriya ni mu Kinyarwanda cyiza baba ngo umuntu ni ingare. Niba urugengo rw'itorero rugomba kugendera ku mahame y'itorero ryako. Niba wemera ko ari ububasha bukuriho bw'itorero n'amahame, ugomba kubahana nayo. Ngo njyewe ngo mfite aho mvugira, ufite aho uvugira hese. Wavugira hese utabanye neza n'itorero ryawe. Ngo mfite ngo ahantu ngo mvugira ngo njyewe n'agasuzuguro kenshi. Umuntu tubaha mwene se yabonye ntabwo ashobora kubaha Imana atarabona n'amaso ye. Ubuyobozi bwose buturuka ku Mana. Nimba bushize amabwiriza n'amahame yo kugenderaho, be online, bakuwo murongo w'ijya opposite. Ngo mfite urusengero rwanjye ngo ntacyo bintwaye ngo biriya ngo by'ibyangombwa, ubwo nyine ntukira urugingo rw'itorero uri ikirara wananiranye. Niba udashobora kugendera ku mabwiriza itorero ryashyizeho. Hari n'abavuze ko bazasohoka bakajya mu yandi madini. Nibasohoka n'ubundi ubwo nta mumaro bari bafitiye ADPR, ahubwo Imana ikije ADPR umutwaro ukomeye. Abantu niba be positive batekereze neza, ariko bubahane n'ubuyobozi. Ndi kuvuga kuri aba bantu dutumira baza kubwiriza, nubwo abanyamakuru bakeneye inkuru zo gutwika, ariko reba nawe wahamagaye kujya gukora ikiganiro cyitiriwe izina ry'Imana, ikiganiro rangije gukora Kristo afitemo icyubahiro. Nimba waje afitemo inyungu, nimba waje nk'umunyamakuru wa Gikristo nako nk'umutumirwa utumiye kujya kuvuga Imana. Ese abanyamakuru niba gucarenjinga bakagushuka ngo uvuge ibyo utavuga, uzika abanyamakuru nibo bazabazwa ubugingo bwawe cyangwa nibo uzabubazwa? Kubona umupasiteri ahanganye n'undi kuri kamera, bikaba hari abo nabonye bakina amafilimi, nge nayise amafilimi, bikafata ama episode nka 30 yamvuzeho iki kuyiheca no ngo nge kumusubiza mu izina rya Yesu. Aha ntabwo ari ahantu ho guhanganira sha. Niba twitwa ko dukora itangazamakuru rya Gikristo, nimureke inkuru zacu Kristo aboneke ari uwa mbere, ibindi bize nyuma, kuko biravaho nimara kugira ubwami bw'Imana, ibindi byose bizaza nk'inyungu. None twafashe ibindi tubigira imbere, nta bwami dutunze. Do you understand? Aba bantu dutumira ntabwo ari amarobo, si ibipupe dukoresha uko dushaka.
narebe ko inkuru umunyamakuru amwoherejemo nawe arebe koko nimba agiye kuba umureperezanta w'Imana agiye guserukira Imana, ntagendere mu kigare ngo umunyamakuru amushuke ati yewe wamvugiye ibi bintu. Abanyamakuru basigaye babadigita n'ibyo bavuga kugira ngo batwike ibintu bari kukudigita ko bizagira ingaruka ku bugingo bwawe, iherezo ryawe wumva ririye. Kora ikiganiro cyitwa cya gikristo, Kristo aba ari umuterankunga mukuru w'icyo kiganiro. Umunyamakuru nashaka kugutura mu ikosa ryo kuvuga ibitajyanye n'imyemerere yawe cyangwa bitajyanye n'ibikiza ubugingo bwawe, leave it, byihorere wange kubivuga. Ariko nabikubwiye njyewe rwose burambona hari abatumirwa cyangwa hari abapasiteri mbona kuri YouTube bakwiye kujya indera. Ubundi iki kintu cyica ibintu by'abarokore cyane nuko ibintu byose bijya mu mwuka. Hari ibibazo dukwiye kurwana nabyo mu mubiri kuko byakorewe mu mubiri ku buryo na leta igomba kwintervena na RIB. Niba umupasiteri yitwaye nabi kuri YouTube, leta ikabona byagira ingaruka ku baturage bayo. Wibuka ko abakristo mu nsengero aho turi abakristo, ariko indangagaciro ya ndi umunyarwanda twabanje kuba abanyarwanda mbere yuko twitwa abakristo. Yego, niba ndi umuturage w'igihugu hakaba hari umuntu uje kuyobya abo bantu bikaba kandi byashyira igihugu ahantu habi cyangwa bigateza ingaruka ku baturage bamukurikiye, ntabwo ibyo bibazo bikwiye kujya bidiringwa n'abapasiteri gusa. Yes, na leta ikwiye kubyinjiramo. Mbona rero kandi sinjye ubibona gusa, hari abapasiteri nsigaye mbona bo noneho bageze ku gipimo bameze nk'aho ari abasazi, ku buryo bavuze ati turajyana indera abantu bangaye muri weekend, umuntu yabashyiramo nabo bakurira imodoka bakabajyana, kuko ibintu byabo ntibikiri byo kurwanira mu mwuka gusa, hakwiye n'imbaraga z'umubiri zihangana nabo kuko bari guhemukira abantu benshi. Kandi iki kiganiro rwose wowe abantu bakurikira kino kiganiro bambwiza ukuri, nibashaka bakiye muri comment reka mbaza abantu oya reka mbaza abantu akantu dusoze. Bavuze ngo tujyana abapasiteri indera 5 bahagarariye abandi, wumva ari bande twajyana? Ibyandika muri comment no tuzagaruka turebe niba bandika niba bandika nkabona bahuriyeho babahuri ari nk'abantu 10 nzaza hano bite none nsaba RIB timwanyemerera ko hari ibisambo byafashwe cyangwa ko hari abantu bafite ikibazo runaka, tukumvira ikibazo cy'abaturage b'u Rwanda, igisubizo tukumvira ubushake bw'abaturage b'u Rwanda. Ngiye abantu nibanyandikira no muri comment bakurikije ibintu babona kuri YouTube abapasiteri babamo, haramutse ari abapasiteri 5 bazajyanwa indera, ubona ari bande bagenda. Ngibyo sinshaka kubavuga, nta muntu ngiye guhangana nawe hano, naje kuvuga ubutumwa bwiza. Wambazaga ngo itandukano ari hagati y'umukristo n'umunyamakuru w'umukristo. Reka wenda mbere gato yuko dusoza, ko ndashaka ko dusoreza, ntabwo ushaka nifuza ko kigano kiba kirekire. Ndashaka noneho turebe kuri aba kuri public yacu. Nonjana muri public nshobora gufata amasaha. Oya nabo sishyashya bafite ikibazo giteye ubwoba, ahubwo nicyo nshaka kugira ngo nkubazeho gatoya. Kandi tubahaye rwose intuza, twishimiye ko bazaduha ibitekerezo kugira tuzabihereho dukore n'ikindi kiganiro. Ariko nabo ndashaka kubazaho gatoya, nanjye ndabivuga nk'umunyamakuru, nawe uri umunyamakuru, ntekereza ko ndatujya tubivugaho ko aba bantu tubaha ijambo ry'Imana, ukazana abagabo nawe uvuga uti umuntu afite umwuka w'Imana, binagaragara n'imbuto ze zibyemeza, tukamuha iyi public ikanga kumureba, ikanga kureba bya bindi twabahaye, ariko twabaha bimwe twise byo gutwika, bakaza biruka ndetse na comment zikaba nyinshi. Wenda naho bamwe bahera bavuga ati ko se ibi ngibi biratwungura iki? Ese iyi public duhereze aba intuza yo nta kibazo ifite? Ese yo dukwiye kuyikoresha gute nono? Ese ni twebwe twatumye ni twebwe tubitera kugira ngo barebe ibi bare kureba ibyiza? Aho ngaho nawe ushaka kuvuga ariko dusubire. Ndashaka kuvuga ariko nubundi ngiye ndakomeza ntinde ku banyamakuru bakora umwuga gikristo n'abatumirwa. Nuvuga ngo nibo batuteye iki kibazo. Nukuri kose niba kenshi iyo mumenyereza abantu neza kurya ibiryo byiza baba barabimenyereye. Parce que ntabwo umwana arya ibiryo yateguriwe n'umubyeyi, kandi umubyeyi aba yizeye vitamine mu biryo ari guha umwana we, azi n'umumaro bigomba kuzamugirira. Wibuka ko mu abana bose ntibakomeye kimwe, dufite impinja, dufite abacutse bavuye ku ibere, dufite n'abari gukambakamba, ubwo n'abakristo mvuga
dufite n'abahagurutse ariko bari kudandabirana batarahagarara neza, dufite n'abamenye kugenda. Ibyo ni ibyiciro by'umwuka bagezeho. Noneho kandi ugiye kureba ushobora gusanga abana ari bo benshi bakiri abana mu mwuka. Umwana icyo umugaburiye kubera bagihawe n'umubyeyi, hari igihe akizereramo ko gifite vitamine kandi nta vitamine gifite. Nkwereka bakanzura gutanga content nzima n'abatumirwa bakazana mu kiganiro content nzima. Abakristo bari ready kubyakira, babaye babimenyerejwe. Impamvu ndashaka no kubatindaho, ariko nabo harimo ikibazo. Kuki wowe ibintu wita bibi ubifungura ukabireba? Urakoze. Reka dusoreze aho ngaho, naho nacyo bazakidusubize muri comment. Kuki ibintu wita bibi? Hey, inkuru za Sarongo ntituzishaka. Why do you open them? Leave it. Hari inkuru nyinshi bagupropose. Yego. Umunyamakuru ya uploading inkuru enye ku munsi cyangwa 3. Wabuzemo ikintu kizima cy'ubugingo cyaguhembura. Wifungura ibi bifungura ibyiza. Kuki ibyo mwita byiza bigira views nkeya ariko mujye bwo ko duhanganye n'ubwami bwa Satani. Kandi Satani yazanye no kwicwa no kwiba no kurimbura. Shobora no kukurimbura akoresheje umunyamakuru. Shobora no kukurimbura akoresheje inkuru. Niba ushima ko inkuru zakozwe atari nziza, why do you open them? Kuki uzitangaho comment? Aho si bya bindi umuntu azunguza intugu ngo sinshaka ikintu kandi ari kugisanga ngo agifate. So tujye tureka no kubindyarya abanyarwanda ariko gasanga umuntu ari gutuka dushana ngibaho ibintu ngo by'ibishego. Why do you open them? Ngibintu byanyu mwa uploading ngo kutona ngo ari by'ubusambanyi gusa. Wabwiye n'iki ko ari by'ubusambanyi? Ngo yarabirebye. Warabirebye. Ukabona arimo n'umwuka w'uburyarya. Iyo spirit y'uburyarya igomba gushira, igomba kuva mu bantu. Kandi bikava no mu bakristo. Niba uvuga kuri umukristo, niba uvuga kuri umuntu w'Imana, nyine hitamo n'inkuru fungura zo kureba, hitamo n'inkuru zigufitiye umumaro ugomba guha amaso yawe. Ubwo rero Evode ndagushimiye ko twabashije gukorana kino kiganiro kandi ngeka ko kigomba kuzana umusaruro. Ahubwo icyama Imana bakirebe ari benshi. Wasanga icya Sarongo uzashyira heje aricyo kizagira views nyinshi. So abantu nibakunda ukuri, ariko kuri ikiza ku cy'ukuri birahagije ko abantu batatu bamenye ukuri bakaba bahindura miliyoni y'abantu batakuzi, kuko ikinyoma kirihuta ariko ntabwo gishobora gusiga ukuri. Icyo tugomba kukimenya. Rero ikiganiro ngikoze nk'umunyamakuru wa Gikristo watumiye, ariko ndemera ko ari amakosa nakoreye mu aka kazi, nabibwiye abantu, ariko kandi ndanacyaha abagenzi banjye biyitirira Kristo atabazi. Reka ngushimire kandi nkwibutse ko ushobora gukomeza gukurikirana ibiganiro bya BKM kuri Nyigisha TV. Nta kibazo. Haba hariho impamba y'urugendo. Impamba y'urugendo harya ngo ni icyo ubona? Impamba y'urugendo. Ese ugira ngo iyi yo si impamba? Nayo ni impamba. Nzi ko umwe mu bantu bakurikira filimi yacu dukina n'aba bakobwa dukorana, Mimi, Kabebe ndetse na Happy n'abasuhuje muri iki kiganiro. Ngira ngo impamba y'urugendo yuvuze ngo impamba n'ubundi ni ikintu batekerera umuntu agiye mu rugendo kugira ngo kimufashe mu rugendo aticwa n'inzara. So rero nemera ko ubuzima tubamo cyane urugendo runini twatangiye kuva umuntu akivuka, burya twari dutangira urwo rugendo, tuzi itangiro ry'urugendo ariko ntituzihereza, kuko itariki yo gupfa twese turayihishwe. Usanga hari akantu kajya kantangaza, ukabona umuntu yapostinze anniversaire byakomeye, happy birthday to you, navutse imyaka yicumye. Burya uzi icyo bisobanura? Iyo umuntu ari kwishimira ko imyaka yiri kwiyongera, aba ari gushima Imana ko iri kumwegereza umunsi wo gupfa kwegera urupfu. Yego. Kuko imyaka yiyongera ku buzima bwacu siko dusubira inyuma, ubwo tugenda dusatira urupfu rwacu. So ariko bene ayo masomo abantu bagiye bayibuka no mu buzima, duserebura ariko tuvuga ati imwaka kushize ni iki nakoreye Imana. So iyo filimi yacu mbara nkuru yitwa Impamba y'urugendo, dukina ibitekerezo. Nigeze nkina igitekerezo napfuye, ahubwo hari abantu benshi hari abantu benshi bari bazi ko nagiye, kandi yari filimi ku buryo rwose barahamagara bakumva nditabye, ati ko witabye Mana, ati ko witabye bigenze gute. So ni igitekerezo nakinye mu Mpamba y'urugendo kugira tuyikundishe n'abantu, kigaragaza ukuntu umuntu wari akiri muzima yiyambaje inshuti ngo zimuhe ku mafaranga yo kurya inzara yamwishe, baramutenguha. Urumva ahamagara abantu bose n'inshuti zikomeye z'Iburayi ziranga kumwumva akiri muzima, ariko bapfuye batega indege baza kumushyingura, bajya baza gutabara umurambo.
so ibyo ni ibitekerezo tugenda dukina bitandukanye mu mba y'urugendo so abantu bagiye kuri Nyigisha TV bikema yajya kuri Nyigisha harya telefone yawe ni kangahe ngo dusoze ikiganiro telefone se bundi ugira ngo yarahindutse 0788 264 966 9. nabashimiye